Sana igicaniro utsinde Bayali, sanisha amabuye nka 12. Amasezerano ufite angana iki? Uyahagatire uyamutimbuze. Ahubwo Imana ishaka abantu bari sere muri ibi bintu. Ishaka abantu ntibazi ibyo bajemo, ishaka abantu buzuye imbaraga, bagenda n'icyo Uwiteka avuze, bayobowe n'inkingi y'igicu. Iyo Abisirayeli baza kugira ab'imikino urugendo, ibaze bose iyi si iza kwasamika bamera twese tukaburangatana. Ni iki cyatumye Imana ishyira Aroni kugira ngo mu gihe gisa nk'iki ngiki haba hakiri itsinda ryitwa Isiraheli ya none? Hagombaga kuboneka Aroni udafite imikino, wuzuye imbaraga, sashimi guharamagara kugira ngo uhinduke intwari. Ukristo wabaye intwari kuko yuzuye imbaraga, akambara intwaro zose z'Imana, akabasha guhagarara adatsindwa uburiganya bwa Parowoni, akamutikuza ijambo. Iryo jambo ni ubwoko bw'Imana bigenda twihuse. Hari abagiye muri uru rugendo ngo bamaze kwambuka inyanja itukura, ngo bakomeje mu butayu, ngo bahura na Yorodani. Sashimwe Yorodani babera Yorodani, Abisirayeli baratengurwa, ariko tubonye inyanja icikamo kabiri, Yorodani iri imbere ahayo. Aroni arababwira ati murabizi nta mikino ihari. Sashimwe abwira abari bahetse isanduku y'Uwiteka, haleluya, nimwongere mukenyere kugira ngo tubashe kwambuka Yorodani. Ntituri burindire ngo ibanze icikemo kabiri, ahubwo turagenda. Haleluya. Barangije ngo abari bahetse isanduku bagira gutya. Aroni abirebye aravuga ngo muri hasi mu mazi ashobora kuba ari ibintu byabatega bikabashyika. Oya, ahubwo zirikambire mukomeze kugira ngo mube intwari za nyazo. Barangije barahambira, bafata imyitero, bagabanya imikino kuko barageze aho urugamba rukomeye. Yego. Imyitero bagira gutya, isanduku y'Uwiteka iri ku bitugu, imikenyero barakenyera, abadamu bareka imikino, abana ubwo bari bakirira byari byakomeye, barikwiza. Nubwo nimba ari ukugabara barabagaburira, Satani arahakanuye amaso. Sashimwe Satani akanuye amaso, ubwo mu ijuru nabo bararekereje abamarayika ati ibintu birakomera kuri Yorodani, hagiye kuboneka intwari ya uharamagara komera Uwiteka agakora. Kubererekera Imana, umuriro ntabwo uzakara utabererekeye Imana. Ntabwo Imana izakoresha ibintu bikomeye biri imbere ahangaha tuzuye Mwuka Wera. Imana izakuza nk'uko bitabashije kugira igiti ku mutima uzamuke mu cyumba cyose. Yego. Barahambira, barakomeza, batera intambwe ya mbere, bagera kuri Yorodani. Satani arakamiye ariko ubireba ko ibintu bikaze, k'abagabo bamaramaje bahetse isanduku, bacengeye Yorodani, amazi agera aha, amazi arazamuka. Satani akanuye amaso ari kwibaza ibintu bigiye kuba, amazi agera aho ntibasubira inyuma. Perereje nsanga na babandi rubanda rugufi bari inyuma ntibigeze bacika intege, n'ababyeyi bafite abana n'abatwite na bonsa bambara amajambo. Amen. Bifuza ko ibyo Yesu akora, bifuza kuzurizwa Mwuka Wera. Niba kwambuka Yorodani hirya gato hari imbaraga, niki kikubuje kwambuka? Bagendera muri icyo ngicyo, isanduku Uwiteka ku bitugu, bashira ubwoba, amazi ageze aha neza. Satani yibaga ati barabona ububasha mbafiteho. Yorodani ngo wa. Amen. Wagezemo. Mw'ijuru impundu ziravuga, Satani aramwarasura yirukanka apfa kubuhiza ubutwari, wifuza kugira n'icyo Uwiteka avuze, cyo bitaguharamagara. Zuzura Mwuka ko wemereye Imana ikagukoresha ibyo ishaka. Nimba insanganyamatsiko y'umwaka uvuga ngo bererekera Uwiteka kuzura umuriro wake, uzuzura imbaraga ari uko wabererekeye Imana ikakuzura, Mwuka Wera akagusukira mu bugingo bwawe. Namara kugusukiramo ukomeze na yawe none uvuge ubutumwa. Ibi ni wabyishobora usibye Yesu Kristo wenyine. Reka twemere Imana dukoreshe ibikwiye muri iyi minsi, kandi twige guharamagara kuko abagenzura urugendo, abagenzi iyi nzira ndetse bakagerayo byabasabye guharamagara, bariyanga, barizinukwa, bumva ko byose babirangije, baravuga ngo Mana ni weho ubwawe. Turakubereye cyangwa duteze amaboko. Uwiteka arabuzura, abakoresha igikwiye mu gihe gikwiriye. Amen. Reka twemerere Imana na Isiraheli ya none. Urubyiruko rw'iki gihe twemerere Uwiteka n'ukuri. Utaberekeye Imana uzakora ibindi, kuko hanze aha byo biri gukorwa. Hanze aha biri gukorwa uzabikora, ariko ubu none niba wemera Imana kugira ngo igukoreshe ibikwiye. Umbuye mu ijuru nzabanayo nawe, n'abamarayika nzabanezerewe, araje rudasumbwa n'umwami w'abami, araje kizigenza n'intare batinya, wa wundi uzi kurwana yafora ntahusha, wa wundi ugira neza kuwizera.